bo twebwe rero umukino urarangiye mukinye na Espoir batsinze ibitego bibiri kuri kimwe mwe mufana w'ikipe ya APR n'umukunzi w'ikipe ya APR uyu mukino wakiriye dodo mbanje kubashimira nk'itangazamakuru n'igikone international ngira ngo muranze sibyo natwe twese kuba naje meze gutya nakababaro akababaro ka APR sibyo njewe nka gikone international narababaye nababaye kuri match ya Espoir mbabara kuri match ya Kivu mbabara kuri match ya Yesi Kigali mbabara kuri match ya Muhanga none n'agakipe kavuye inyuma yandiza inyuma iyo ng'inyuma inyuma y'ishyamba karaje kankoze mu jisho abayobozi barabireba none se reka mbibire sekere ndagasinzira ndyamye ngiye gikora ngoma kuvugisha ukuri ubuyobozi twarinze gutakaza amanota yose ngahoreyo ngaho Kiyovu nga Yesi Kigali ubuyobozi nago bwarebaga njyewe nkanjye gikona reka mbibire sekere itangazamakuru ngomba kuvuga njyewe nkavuga bakanze ibyo navuze twa turambiwe ura mutozo wumva ndagasinzira ndyamye zirati reka mbibire se ndakoze ndakoze iki ndakoze etse nkakubwe sewanyatse interviews hobwe reka mbibire sekere mbabwire bavandimwe APR iteraboneze ziratwa twakoraga neza muri za si yabikoraga muri za zira amace nago ari kuzitakaza zingana kuriye sibyo nubwo arimo abandi bafana bamwe na bamwe baza kuvangira muri twebwe international bakavuga ngo muri isange kute ngo s'il vous plaît reka mbibire sekere muri sarashoboye ahubwo nibatubwira ikintu kirimo muri komite cy'abatubwira ikiri mu bakinnyi gituma abafana ba APR tutishima Rayon Sports twayirushaga 18 ngira ngo murabizi banyamakuru 18 bafana Rayon Sports irazi kuramo amanota 18 itujye imbere heje twari igikombe twe ba APR turaho ngaho none se ubu ngubu reka mbibire sekere ubwo koko uri umuntu ufana APR koko ubwo wamera yuko gute koko barayo muvandimwe umujenya w'umuranzi urazoze wowe nageze hariya mbiboneye ku match guturuka twakina umukino wa Rayon Sports ubumaze kubona ko umurozi undogera ubu ngubu turaturanye ubu turaturanye ubu ngubu umurozi uturogera uturogera twese uko turebera uturogera turaturanye bamwita Nyiranzage biguteye atuye Nyanza mu Busanza ari ureba uraho muvandimwe ukureba umutoza ageze Kanombe we yatashye yagishye nta mutegeke ageze ku cyamitsingi umuvandimwe yabivuze abanyamahanga bari mu nzira bari kuza nicyo kintu nsaba abayobozi batuyobora bategura abanyamahanga ntabwo uzajya ibiryo wenyine mu rugo nta bashyitsi ubona ngo bimare ngo uzabimire wenyine ngo bimire wenyine ari byinshi ese turi ibisambo none se reba jire uri mwengo sibamukuye muri sanirizi ntago nturewe bitangaza kora siwe meri biteri 19 muri shampiyona y'u Rwanda none se ubu ngubu urambwira yuko sarupongo biriya bintu byo kuvuga ngo nginuza nganga bene gihugu ekute s'il vous plaît nta muntu ukoresha bene gihugu n'iburayi bazanye futuboro nta muntu ukoresha bene gihugu avuga ngo azatwa igikombe rero salamu n'abavandimwe reba nyine nawe twabuze shampiyona none turimo turakubitwa no ku munsi unota wa nyuma ntago nagaruka nyine nta kundi nyine ntago nagaruka muri siporo kubera ko njyewe agahina ngize reba inkome isahina ngize kugira ngo ndebe ko nabona amanota igicumbi ndebe ndakomereka mbi ariko noneho abakinnyi sinzi noneho umutoza noneho byanjye binagahamirwa mijyi ntari kutureba nawe murebe bintu baba bakoze kugira ngo bareba ntabwo nyine ntabwo nyine impanuka aje muri icyo gicumbi rero APR irabura iki kugira ngo igushime mwabantu mwe ngewe rwose ngewe baruteri n'izina ry'imana ngewe mbona uriya mutoza atabizi uriya mutoza ngewe mbona rwose uriya mutoza mwabantu mwe ntacyo azi rwose pe n'izina ry'imana na rwose baruteri mu gihe kuri ibihano mu mateka ya pebi ntabwo mbizi nagambye Thank you.
amafaranga dukunda match ariko bakaza ibihumbi bibiri n'amafaranga menshi njye mparitse akazi ibi bintu nako bibiri afande nareka tuvuge mujye muduha agaciro nk'abafana twabwo twishyuye amafaranga tuba tubabaye mujye muduha agaciro afande nareka tuvuge ikibazo n'umutoza na staff njyewe staff ndayitunga agatoki ikibazo n'umutoza ikibazo n'umutoza bo mbere na mbere mwatwaye igikombe cya shampiyona mwakinye ku munsi w'ejo none uyu munsi mwaje ni ukureba umukino wa ape mwambaye Rayon Sports yatwaye igikombe hari kuzima twaje tugira ngo tubanze tumenye umukino wabaye se n'uwiki n'uwa shampiyona ko tuzi ko shampiyona igikombe cyagiye nimba ari uwa gicuti nabyo tubisobanukiriwe cyangwa nimba ari ukwitegura igikombe cy'amahoro nabyo tubimenye twabonye igitego cya pere cyinjira muracyishimira muraserebura ibyo espoir bijyamo nabyo murabyishimira muraserebura hari Aperi twaserebuye dukora fair play nk'ikipe duhora turi kumwe ariko ubundi ku mutima espoir niyo yaririwe turi hano twaje kureba gufana espoir yacu uyu munsi twari abafana ba espoir yego aperi ni umukeba wacu iteka ryose igihe cyose yakinnye buri gihe cyose twaje gushungira ngo tureke itakaza uyu munsi rero twe twaje kwishima tureke ko twebwe turi champion tubatera inkunga turebe yuko hari ikintu wagira ngo na stade yambaye ubusa none se ko igitego cya aperi cyagiye nko mu gaselebura nibyo espoir bikajyamo mu gaselebura kuraje ni ukwitera kuraje kuko biragaragara ko dushaka kwirusha amanota menshi ntabwo dushaka kwirusha amanota icumi turifuza ko nibura yaba atanu atandatu aho ngaho ariko ntabwo twifuza ko yaba icumi ba fan base tubwire ni gahunda iteguye iteye ku itariki ya mbere abafana ba Rayon Sports bitegure gute urakoze cyane ngira ngo ukurikije ibyo twe twateguye ku munsi w'ejo kubyaye n'urugendo rw'irikirehe byagenze neza aho fan base yateguye uburyo fan club zagenda ku murongo ibyo byarakunze hagataho ngaho rero ku munsi ku itariki ya mbere ni ibirori ni ibyo turimo turategura ni ibirori bikomeye aho twifuza yuko iyi stade izabambaye ubururu ubururu n'umweru ibyo ni ibintu tujye gutangira kwigaho uburyo yaba amatisheti azagurishwa yaba amafurari ibyo ni ibintu byose turimo guteganya ku buryo mu cyumweru gitaha mwese nk'abanyamakuru muzayibona ku buryo twifuza ko iyi stade azaba ari umunsi nyine umurehe azaza bajeje gufata igikombe yakeye asa neza akarasisiko ni ngombwa ntabwo twaza gufata igikombe ngo tuze gutyo nk'uko ubushize ubwo tugiheruka twahereye kuri 40 tuzamuka ngira ngo wenda tuzaba kuzahera nko mu mujyi tukaza mpaka hano kuri stade tuje gufata igikombe umwihariko kuri forever byo ni ibintu bisanzwe uhereye kuri uyu munsi urabona nk'iyi myenda yanditseho champion yaje ku munsi w'ejo ndetse n'igikombe cyari gihari twe duhora dufite udushya ngira ngo kuri finali kuri uwo munsi wa nyuma nabwo hari akandi gashya tubateganyirije nabwo kandi muzakabona none se ko champions yaje kuri match ya APR byagenze ni ukubereka ko turi champion nta kindi ni ukubereka ko turi champion babimenye bakine nuko ntacyo barwaniraga ngo kine babizi ko champion arahari ni classement nka bimwe byo muri volley na za basket hari ukuntu bakina
uwo tuzatwara